ibi bihugu bikize byo hanze byirirwa bivuga ubusa. Erega narababwiye iyo bari aho batinyisha abantu bakazana ibintu human rights bakazana ngo barashaka gutera ubwoba ngo Kagame navuga ngo bazamujyana, uzanjyana hese wowe? Wamvana he ko nzaba? Abantu bose bakurikirana Leta Zunze Ubumwe za Amerika banakurikirana u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo batunguwe no gusanga Perezida Donald Trump aza amagambo yavuzwe na Perezida Paul Kagame, aho Perezida Paul Kagame yavuze ko biriya bihugu byakize bikangisha gufatira igihugu ibihano, akanatangaza ko ntabwo banabuke afite ndetse bw'ibihano. Ibyo ngibyo byagarutsweho ubwo habaga inama ndetse umunyamakuru akabaza Mossad Barrows, akaba umujyanama wa Perezida Donald Trump mu bya Afurika ndetse akaba n'umukwe wiwe kuko yashakanye n'umukobwa wa Perezida Donald Trump, ndetse aho yamubazaga ibihano bagiye kuzafatira Perezida Paul Kagame n'u Rwanda. Uyu Mossad yirinze kugira byinshi atangaza, ariko ibyo yavuze tugiye kubihuza n'ibyo Perezida Donald Trump yahise atangaza abicishije ku rubuga rwe akunda gukoresha cyane rwitwa Truth Social. Urubuga rwo Perezida Donald Trump yagiye gukora igikorwa runaka nko kwataka igihugu runaka abicishaho, dore ko yabitangaje mbere cyangwa se ariho yacishije ko agiye kuzafata Perezida wa Nicolas Maduro wa Venezuela, kimwe no kwataka Iran nubwo nta bitero arahagaba, ariko amato yaho akaba yarazengurutse cya gihugu cya Iran, dore ko bohereje amato cyangwa se ubwato bufite metero 336 mu burebure, buyaho indege zirenga 100, abasirikare n'imodoka by'ibifaru ndetse n'ibisasu bya kirimbuzi. Abasenateri kandi bo Leta Zunze Ubumwe za Amerika bagaragaje impungenge ku ifatwa ry'ibice bigiye bitandukanye mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Kigali, Rwanda. Abasenateri ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika bagaragaje impungenge ku mutwe w'inyeshyamba wa M23 ukomeje gufata ndetse no kuyobora ibice bimwe byo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse nk'uko byatangajwe mu itangazo ryasohotse nyuma y'ibiganiro bagiranye na Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi. Umutwe wa M23 umaze igihe uri ku isonga mu ntambara mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, umutwe uvugwaho gushyigikirwa n'igihugu cy'igituranyi cy'u Rwanda nk'uko byemezwa n'umuryango w'abibumbye ONU. Ni ibihugu byo mu burengerazuba M23 igenzura ibice binini by'ako karere, harimo imijyi mikuru y'intara ya Goma, Bukavu yafashwe mu ntangiriro za 2025. Aya magambo yatangajwe n'umwe mu basenateri witwa Jimmy Richi, akaba umusenateri w'umurepublikani, akaba nyine Republican murabazi, ndetse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibyo bita ngo naba ishyaka ry'aba Democrate abademokrate ndetse n'aba Republican, mu buri kubyumva neza kubisobanukirwa. Uyu nyine Jimmy akaba umurepublican ndetse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko nanone akaba abarizwa muri leta ya Daho, ndetse na Jeanne Shehina ndetse akaba ari umusenateri w'umudemokrate wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko nawe abarizwa muri leta ya New Hampshire. Mwibutse ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifite leta 50 ndetse ni leta agiye atandukanye nyine murabizi neza. Aho bombi rero abayobozi bakuru ba komisiyo ya Sena ishinzwe ububanyi n'amahanga, ayo magambo yaje nyuma y'amasezerano make ndetse ihuriro rya Congo River Alliance ndetse n'umutwe wa politike, akari umutwe wa politike unakorana n'igisirikare urimo M23, ubwo ni AFC 23, rivuze ko ari ryo ryagabye igitero cyabereye ku kibuga cy'indege cya Kisangani Bangoka mu majyaruguru y'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku cyumweru cyari gishize. Iyo nama yabereye i Capitol ndetse muri Amerika
kuwa gatatu, ndetse yibanze ku masezerano i Washington DC agamije amahoro n'iterambere ndetse n'ejo hazaza h'umubano wa Amerika na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iyo komisiyo kandi yatangaje ko ifite impungenge ndetse ikomeye cyane ku ifatwa rikomeje ry'ibice bigiye bitandukanye byo mu bice bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bikomeje gufatwa na M23 ndetse ushyigikiwe n'u Rwanda, kandi bagaragaza ko ingabo z'u Rwanda zigomba kuva muri ako karere vuba na bwangu inzira zikigendwa, ndetse kandi bakava burundu niba koko hagamijwe amahoro arambye ku mpande zombi. Impamvu mvuze ko M23 ishyigikiwe n'u Rwanda simvuye kuko u Rwanda ruhakana no ku Rwanda rwamaze kubyemera, ntabwo tukivuga ko rugihakana, rwamaze kubyemera. Muri kuno kwezi cyangwa se mu kwezi k'Ukuboza 2025 Perezida Tshisekedi na Perezida w'u Rwanda Paul Kagame ndetse na Perezida Donald Trump basinye amasezerano yari ayobowe na Amerika agamije guhagarika imirwano mu burasirazuba bwa RDC. Gusa komisiyo ya Sena yavuze ko Amerika iteguye kuba umufatanyabikorwa ukomeye cyane wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse ari nako ikanongeraho ko igomba gufata ingamba ku bantu bose n'amashyaka yamaze kurenga ku byo bemereye mu rwego rwo gukumira andi makosa kugira ngo bafatirwe ibihano. Rero abo ngabo barenze kuri ayo masezerano, ubwo haba ari amashyaka cyangwa se abayobozi runaka, bose bagomba gufatirwa ibihano. Abasenateri kandi banagaragaje impungenge ikomeye cyane ku kibazo cy'ubutabazi bw'ikiremwamuntu mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bavuga ko abantu miliyoni 26 bahura n'inzara ikabije ari n'ibintu bidashoboka kwihanganirwa. Bavuze ko abagore n'abana n'amoko mato batagomba gukomeza gufatwa n'ingaruka z'intambara. Ibiganiro byagarutse kandi ku bufatanye mu bijyanye n'amabuye y'agaciro akenewe cyane ndetse mu bijyanye n'amabuye y'agaciro akenewe cyane nka critical minerals hagati y'ibihugu byombi no gukomeza gushora imari mu mushinga wo kuzahura umuhanda wa Lobito Corridor hagamijwe iterambere ry'ubukungu rusange, ubucuruzi bw'akarere ndetse n'ubufatanye burambye hagati Amerika na Afurika. Mu rwego rwo kugera ku mutekano urambye, abasenateri basabye ubuyobozi bwa Kinshasa kugabanya umwuka w'intambara ndetse bafata ingamba zikomeye cyane ku mutwe wa FDLR urwanya u Rwanda n'imitwe yitwaje intwaro nka Wazalendo ishyigikiwe na guverinoma ya Kongo. Bavuga ko iyo mitwe igirira nabi abaturage baho kandi ayikorera. Isesengura ry'umutekano, isesengura ryimbitse ku bikorwa bijyanye n'intambara burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'ishyigikiwe n'abayishyigikiye barimo u Rwanda hamwe n'ingabo za leta ya Kongo n'imitwe yishyigikiye. Iyi raporo isohoka buri wa mbere ndetse na buri wa gatatu n'uwa gatanu, ndetse Perezida wa Angola Lourenço yemerewe ku mugaragaro gutangira gahunda z'ibiganiro. Ibyo ngibyo ntabwo rwose bishishikaje cyane kubikubwiraho kuko ubundi ibiganiro rwose tutumva ko habaye ibiganiro. Tubareke ku Rwanda. Perezida Paul Kagame amagambo yatangaje bamwe bavuze ko ashobora kuza kumukoraho. Ayo magambo nta yandi ni ukuvuga ko u Rwanda rudafite ubwoba habe na gato, kandi koko nta bwoba dufite. Ibyo ngibyo byo ndabigarukaho. Gusa nanone ayo magambo natunguwe no kumva ikiganiro cy'ejo umunyamakuru witwa Robert ndetse yagiranye na Musad, ndetse uyu Carlos Musad akaba umujyanama wa Perezida Donald Trump mu Afurika. Ibyo ngibyo nabigumye mbigarukaho, aho yavuze ko mwabonye amagambo cyangwa se amajambo Perezida Paul Kagame yavuze ko adafite ubwoba bw'ibihano bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ati twarayabonye ariko haracyari icyizere. Yavuze ko Washington DC ku masezerano yaho yahabereye, ati nubwo rwose bitoroshye kandi bitahita biganisha ku mahoro ako kanya ndetse gahita nubarizwa ako kanya, ariko ni ibintu biza gake gake. Ari amasezerano yasinyiwe Washington DC ni intambwe ya mbere yari itewe yo kugarura amahoro, ariko twizera ko u Rwanda ruzabikosora. Uyu umunyamakuru Roberto yashatse kubaza cyangwa se yagumye guhata uyu muvugizi cyangwa se uyu mujyanama mu bya Afurika wa Perezida Donald Trump. Yagumye kumuhata ibibazo, aramubaza ati ese kuba u Rwanda rwararenze ku masezerano mwagiranye haba hari ibihano runaka mwamuri gufatira u Rwanda na Perezida Paul Kagame? Arongera amubaza ati se kuba hari abayobozi b'u Rwanda mwafatiye ibihano kandi atari bo bari inyuma y'intambara, ibyo byo murabivugaho iki? Urugero nk'umusirikare Dadi Cheno James Kabarebe wafatiye ibihano. Nivuga ibihano nogire ngo ni bya bihano byoroshye nkuko bagufatira ibihano vuba tuzishyura amande. Oya, iyo bagufatiye ibihano no gufungwa biba birimo nk'ibyabaye kuri Nicolas Maduro, bivuze ko bagushiriyeho ibihano
igihugu cyawe bagafatira igihugu ibihano, nawe ubwawe bakagufatira ibihano. Ibihano akenshi biza bigamije wowe ubwawe kugushyira hasi, kuguta muri yombi no gukurikiranwa mu nkiko. Kabiri, kuba waryozwa ibyaha by'intambara biri kubera muri icyo gihugu. Gatatu, gushinjwa ibyaha bya jenoside. Kane, kuba igihugu cyose wajyamwo gifitanye imikoranire n'icyo gihugu cyagufatiye ibihano nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika bishobora guhita kiguta muri yombi, ndetse bagahita bakohereza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ukajya gukurikiranwa muri gereza za Guantanamo nk'umunyabyaha wese. Kane, imitungo yawe n'izindi business n'ibindi byose, usibye ko n'ubundi bimwe na bimwe mu masosiyete amwe n'amwe n'ubucuruzi bumwe na bumwe byakoreraga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika byagiye bifungwa. Ikindi, imigenderanire hagati y'ibihugu byombi irahagarara, abaturage kwiga, gusura cyangwa se kuhakorera ibyo birahagarara. Ikindi, ubukungu cyangwa se ibicuruzwa byawe ndetse n'abakerarugendo bose babuzwa kujya muri icyo gihugu. Bivuze ko igihugu kiba kigiye mu nzira y'ubukene bw'iteka ryose. Kandi Leta Zunze Ubumwe za Amerika zavuze ko bafatiye u Rwanda ibihano kubera gucuruza amabuye y'agaciro mu buryo butemewe, kandi batagaragaje n'inkomoko yawo, bigahita bishimangira ko ariyo bavana muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. U Rwanda runabihakana rwivuye inyuma nk'uko bibicisha muri Perezida Paul Kagame, bavuze ko nta mabuye yo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo avanwa mu Rwanda ngo ajyanwe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kubera ko ibyo ngibyo ngo babizi ko byaba birenze ku mahame n'amabwiriza yabo. U Rwanda ruvuga ko amabuye y'agaciro rufite ubwayo ruyatunganya ruyavanye mu bindi bihugu kuko rufite uruganda rutunganya amabuye y'agaciro. Ikindi, andi ava mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu Rwanda kandi bwemewe. Icyo cyo kirasobanutse. None Perezida Paul Kagame we azabyitwara amate? Perezida Paul Kagame we yatangaje ko ahari niyo wamwica ukamunesha ukamufunga cyangwa se ukamukorera n'ikindi kintu cyose utanesha amarangamutima yiwe, bivuze ko atsimbaraye ku cyo yafasheho umwanzuro agomba kukirwanira paka. None se Leta Zunze Ubumwe za Amerika zizafatira u Rwanda ibihano nk'ibyo rwafatiye Uburusiya? Uburusiya barufatiye ibihano guhera hasi kugeza hejuru, kugeza n'ubwo zimwe mu mbuga nkoranyambaga zirimo na YouTube zahagaritswe burundu. Ikindi, bafatira ibihano Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bafatira ibihano Uburusiya ku bijyanye n'ubukungu. Ubukungu bwafatiwe ibihano nta bindi ni ukuba ubukungu bwo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se ubukungu bwa Israel bwose. Biramvanze. Ubukungu bw'Uburusiya bwafatiwe ibihano, nko kuvuga ko bimwe mu bikomoka munsi y'ubutaka byinshi cyane biva mu Burusiya bijyanwa hanze, byose byafatiwe ibihano, nta gihugu kiba cyemerewe kubigura. Ikindi, ni ukuvuga ngo igihugu cyemewe gukorana n'Uburusiya tumenya neza ko uhamije kuba umwanzi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika uguhigisha hasi hejuru. Ibyo bituma amasezerano mwagiranye cyangwa se bituma ibintu byose bipfa. Nk'urugero rwiza, igihugu cya Canada murakizi, gihana imbibi neza na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, no kugeza n'ubwo bubatse ikiraro bose bahuriyeho ndetse gihuje imijyi yombi, haba muri Canada ndetse no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko kuba Canada yaragiye gukorana n'Ubushinwa byatumye Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirakara cyane, bavuga ko ubu Canada yabagambaniye, bityo rero bagomba kose gusaba imbabazi Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugira ngo bazakomeze gukorana. Iki kiraro cyubatswe cyagombaga gutahwa, ariko Perezida Donald Trump yarabyanze, avuga ko Canada kose isuzugura Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bityo agomba kubanza gusaba imbabazi ku bundi bakabona kugera ku biganiro, kimwe na Iran ndetse n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye. None se Perezida Paul Kagame uvuze ko adatinya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye, nubwo yaje kwemera Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko akorana n'ama 23, ibintu yahakanye mu myaka myinshi, ariko se bifite igisobanuro kimeze gute? Ese Leta Zunze Ubumwe za Amerika zizashyira u Rwanda ku bihano? Imana izarufashe, kubera ko ibihano nka biriya by'ubukungu n'inzara yibereye mu gihugu n'ubukene ari igihe rwose byiza byikuba, ugasanga bavuniye mu mavi, ibintu bibaye bibi kurushaho. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni igihugu gikungahaye cyane, byaba muri byose, mu bukungu, mu iterambere, mu gisirikare ndetse no mu ntwaro zigiye zitandukanye kandi zikomakomeye. Bivuze ko igihe cyose bakurwanya waba ufite umwanzi ukomeye cyane, kubera ko bakurwana kugeza ugiye hasi ntibahagarara. Bivuze ko bakoresha umutima wabo wose ndetse n'umutwe wabo wose n'amaguru yabo yose, bivuze ko baza wese kuguhiga kugeza bakubonye. Gitinya umuntu wohereza ingabo mu kindi gihugu bakajya gushimuta perezida w'igihugu, nta n'ikindi gihugu byigeze bibaho ku isi, kandi si ubwa mbere babikoze, kubera ko bagiye barwanya abayobozi benshi cyane by'umwihariko mu Barabu.
mwagiye mwumva yagiye bibaho, si abayobozi gusa b'ibihugu runaka, kubera ko n'abaperezida cyangwa se n'imitwe n'abayoboye imitwe yitwaje intwaro bose barafunzwe kandi bakurikiranwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Leta Zunze Ubumwe za Amerika rero zavuze ko nta bihano bihari ku Rwanda kandi bagiye gutangaza mu kubyafashwe, gusa bavuga ko baruhaye amahirwe kandi bizeye ko ruzakosora ibya mbere, bityo rero ngo haracyari icyizere cy'uko u Rwanda rushobora gukosora bakongera gusubukura byose bikongera kuba byiza kurushaho. Nuyo ngayo nguko bimeze ibya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni hano tubikiye kino kiganiro, Imana ibarinde, tuze gusubira ndumva hajemo urusaku rw'abana, tuze gusubira n'ibindi. Ciao ciao.